Data wo mu biro, Mana turagushimiye cyane kubw'urukundo rwawe n'ubuntu bwawe, cyane cyane kubw'iki gihe waduhaye. Ntabwo rero dushobora kugirana ubusabane hamwe kandi kugira ngo twigire ijambo ryawe. Data dushobora kurushaho kukumenya no kurushaho kwegera. Data tuzi aho uri, dufite imitwaro myinshi n'ibibazo byinshi mu buzima bwacu, kandi turakwemereye ko tutageza mwese, kandi twiga akazi kawe, kandi ntiwagize byinshi mu buzima bwacu, turakwemereye, kandi ntiwagize umwete wo kugushaka. Ariko Data, twishimiye cyane ko hagati y'icyaha waduhamagaye, kandi nubwo twacumiye Mana Data, turashaka ko ukatwegera kuri mwebwe binyuze mu mwenda ku butumwa bwiza bwa Kristo. Muri iki gihe rero Data, amaso yacu yo mu mwuka, amatwi, ubwenge n'imitima byacu akingukire, kugira ngo tubashe kwakira ijambo ryawe, kandi mu bikorwa, kandi mu gihe twegereje umwijima n'impungenge zose ziri mu buzima bwacu birukanwe, kandi bazashobora kubona ukuri n'urukundo ubuzima bwawe. Turasaba rero Data kuvuga mu bushakashatsi ko uzabana natwe byongeye, kandi Data nk'uko dukomeza mu buzima bwacu bwo kwizera, uzaduha imigisha ya Yehova Shama, kandi bitubisabye mu izina ry'Umwami n'Umukiza wacu Yesu Kristo, amen. Mwaramutse mwese, ni ibyishimo kongera kubana n'abantu bose. Uyu munsi rero tugiye gukomeza hamwe n'insanganyamatsiko yacu, uku kwezi kwa Babuloni n'amateka yo gucungurwa. Ibi rero bizaba inyigisho yacu ya kabiri mu minsi y'insanganyamatsiko. Icyumweru gishize twarebye Babuloni n'ibisekuru, twabonye uburyo iyo urebye ibisekuru by'itangiriro, twarebye Kayini wahunze imbere y'Imana yishyiraho umugi, yahize izina ry'umuhungu we bwite, hariho umurongo w'icyaha wakomeje kuri Kayini. Twarebye ibyo ahuriyeho na Nimurodi wayoboraga mu kubaka umunara w'iba Beri, maze tubona uko ibisekuruza byagabanijwe, uko niko yacitsemo ibice mu gihe cya Peregi. Hari abakurikiye Nimurodi bubaka umunara wa Babeli, hanyuma hariho abameze nka Yokutani bagiye ahandi, kandi mu mwuka yagiye mu gitabo cy'ibisekuru, kandi binyuze ku murongo wa Edeni. Rero ku murongo wa Eberi turashobora kubona uburyo yitandukanije n'abubaka Babeli, amaherezo bikagera ku murongo wo kwizera. Nubwo uwo murongo watwaraga ibigirwamana n'icyaha, ariko haracyari umugambi w'Imana, haracyari ubushake bwo gucungura kw'Imana. Ibyo byagaragara binyuze mu bisekuru. Ibyo rero byari inshamake ngufi y'ibyo twarebye mu cyumweru gishize. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe cyane ku isano iri hagati ya Babuloni na Aburahamu. Ibi rero ni Babuloni hamwe n'amateka yo gucungurwa, igice cya kabiri, hamwe na titire ngufiya tugiye kurebera hamwe ubu ngubu ya Aburahamu. Ndashaka rero ko twese dusomera hamwe ibyanditswe byera byakuwe muri Yosuwa igice cya 24 ku murongo waho wa kabiri. Reka rero turebe uyu murongo, birakwiriye rero kuri ekara yacu nk'uko mubibona. Maze Yosuwa abwira abantu bose ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze iti, reka basogokuruza babaga hakurya ya rwa ruzi, ndetse terane se wa Aburahamu, se wa Nahori bakoreraga izindi mana. Amen. Ubu rero ni ubutumwa bwa Yosuwa kubwira Isirayeli basohotse muri Egiputa banyuze mu kumva, imyaka 40 bazerera mu butayu, indi myaka 16 bigarurira igihugu cya Kanani, none igihugu cyaragabanijwe. Yosuwa ubarimo atanga ubutumwa
ku bantu cyane ababwira ko ukeneye kwibuka gusenga Imana neza none ko uri mu gihugu cyasezeranijwe. Yosuwa avuga ko kuva kera cyane baso babaga hakurya y'uruzi, ibi rero birenze uruzi rwa Yufurati kandi ibi bivuga ku karere ka Mesopotamia kandi avuga kuri tera se wa Aburahamu kandi ni iki bakoze bakorera izindi mana. Niba rero urebye ibitabo byo hanze bivuye muri Bibiliya ariko bisobanura ko bya kera by'iyi nkuru y'intangiriro urabizi, ntidushobora kwizera ko ari ijambo ry'Imana ariko bisobanura ariko bimeze. Tera mu by'ukuri yari umuntu ukora ibigirwamana mu buzima bwe bwabayeho agurisha ibigirwamana. Tugiye kureba rero ikibi bivuze nk'uko yakoreraga izindi mana ari byo bigirwamana mu buzima bwa Aburahamu. Uyu munsi urugendo rw'ubuzima bwa Aburahamu, gusa muri make hano dufite ishusho ya Mesopotamia, iyi isi hano kandi aha niho Aburahamu yavukiye hano muri Uri n'agashushanyo gatukura. Muri Bibiliya rero igihe cyose ivuga ku kuva cyangwa igihe cyose ivuga ku byerekeye Abakarudaya cyangwa umuhamagaro, ibyo bita data, iravuga kariya karere hano. Kandi mu magambo make iyi ni iyindi mvugo kuri Babuloni. Iyi rero yari intebe y'ububasha bwa Babuloni kandi aha ni Aburahamu na se babaga. Birumvikana ko uru ari uruzi rwa Ufurati hano kandi tubona mu buzima bwa Aburahamu ko yahamagaye ku isi kandi we n'umuryango we bayobowe na Tera rwose. Bimukiye hariya ihara Ikanani. Dufite iyi karita yoroshye cyane rero nk'uko mubibonye ni igishushanyo cyoroshye cyane kuva ku isi kugeza Iharani kuri bene wabo. Noneho reka kandi turebe iyi nzira mu buryo burambuye. Ingingo nyamukuru rero nimero ya mbere tugiye kurebera hamwe mu guhamagarwa kwa mbere kwa Aburahamu igice cya mbere. Noneho Aburahamu yahamagawe bwa mbere, ishusho nini ni igihe yahamagariwe kuva ku isi mu gihugu cya Kanani. Imana rero iti va aha hantu ujye mu gihugu nzakwereka, kandi igice cya mbere ni urugendo rwo kuva ku isi rugana i Harani hariho muri Uri y'Abakarudaya ajya i Harani. Noneho dushobora kubona ibintu bibera mu itangiriro ry'igice cya 11 umurongo wa 26 kugeza 32, kandi icyo nifuza gushimangira ni umurongo wa 27 n'uwa 31 n'uwa 32. Niba rero turebye hano mu itangiriro ry'igice cya 11:27 hagira hati izi nyandiko z'ibisekuruza uru ni rwo rubyaro rwa Tera, ntabwo rero ari urwa Aburahamu. Mu by'ukuri havuga ko ibi bijyanye na Tera, Tera yabyaye Aburahamu na Hori na Harani. Mu gushimangira rero iki ni igitabo cy'ibisekuru n'inyandiko za Tera. Tera mu by'ukuri yari umuyobozi w'umubiri wimutse kuva kivuka akajya muri Uri, kandi birabivuga ku murongo wa 31 Tera yatwaye umuhungu we Aburahamu cyangwa Aburahamu izina rya Aburahamu umwana we, maze ajyana n'umuhungu wa Harani witwa Loti umwuzukuru we na Sarayi umukazana we umugore wa Aburahamu umuhungu we, barasohoka bava muri Uri y'Abakarudaya kugira ngo binjire mu gihugu cya Kanani maze bagere i Harani barahatura. Reba rero ku murongo wa 31 ku ngingo nyamukuru y'iki gice cya Tera, kandi ibyo ni byo Tera akora. Yatwaye Aburahamu umuhungu we, nuko Aburahamu ni mwene Tera, Bufini umuhungu wa Harani umwuzukuru we. Nanone Tera aracyari intwari nyamukuru kandi ni umwuzukuru we Sarayi umukazana we. Uyu murongo wose rero mu by'ukuri ushingiye ku biterabwoba, kandi iterabwoba ryo ryayobowe ingendo hanze y'isi n'intangiriro y'urugendo rugana mu gihugu cya Kanani. Kandi ibi bihamya uburyo Aburahamu yari yimbitse imbere y'inzu ya Tera. Rero tugiye turebere hamwe inyuma ariko
tekereza ubwacu Aburahamu yavuye mu rugo rwa se n'umuco w'icyo gihe, igitekerezo kidashoboka n'igitekerezo kidashoboka ni kimwe kidashobora gukorwa byoroshye. No mu itangiriro noneho cyane cyane igice cya 11 umurongo wa 31 noneho ni ukuvuga ngo turashobora kubona uburyo Tera mu by'ukuri yari hejuru ya Aburahamu na Tera mu buryo bw'imari yari hejuru y'ibyo byose. No ku murongo wa 32 twabonye ngo iminsi Tera yaramye yari imyaka 205 Tera apfira Harani. Noneho nitujya mu isezerano rishya, reka turebe impamvu ari ngombwa muri iki gice cya mbere cy'ikinyabupfura Aburahamu. Niba tugiye kurebera hamwe mu isezerano ryerekana ko ibintu byose byagenze nk'uko tubizi mu byakozwe n'intumwa igice cya 7 umurongo wa 2:4 a havuga ngo arabasubiza ati yemwe bene data kandi ba data, nimwumve Imana y'icyubahiro yabonekeye sogokuruza Aburahamu ari i Mezopotamiya ataratura i Harani, iramubwira iti va mu gihugu cyanyu no muri bene wanyu ujye mu gihugu nzakwereka, maze ava mu gihugu cy'Abakarudaya atura i Harani. Iyi yari inyigisho yatanzwe na Sitefano bari hafi kumutera amabuye. Uko niko yatangiye ku murongo wa 2. Noneho ibi rero byerekana muri make ibyo twasuzumye ubu. Nk'uko yabwiwe ngo va mu gihugu cyawe kandi cya bene wanyu baza uze mu gihugu nzakwereka, cyangwa se ubwo byari iby'Abanyamezopotamiya baturi Harani. Noneho rero tugomba kumenya ko Tera na Aburahamu bari bakiri kumwe. Tera rero rwose yavuye muri Uri y'Abakarudaya yerekeza Harani. None Aburahamu niwe wabonye Imana mu by'ukuri. Turashobora kumva rero ko Aburahamu na Tera bari bafitanye umubano mwiza uhagije, aho Aburahamu yashoboraga kubwira Tera ibyerekeye ibishushanyo bye byabarimuka. Kandi Aburahamu yabonye iki mu byakozwe bivuga ngo Imana y'icyubahiro yabonekeye Aburahamu? Noneho imvugo ni Imana, imvugo ni Imana y'icyubahiro mu kigereki ni ijambo duha ryanditswe na igis, ariko rifite amajwi menshi ya hash. Mu gereki duha rero bisobanura icyubahiro, ubwiza, cyangwa se nyiricyubahiro. Ibyo rero Aburahamu yabonye byari igitangaza cyane, byari igitangaza cyane gusobanurwa n'ikintu cyose cyo kuri iyi si. Kandi ijambo ry'ikigereki duha rikoreshejwe rivuga icyubahiro, iravuga icyubahiro. Iyo niyo mico ubwayo, ntabwo rero ari uko Imana hari n'icyo yakoze, niyo mpamvu ifite icyubahiro, ntabwo ari byo yewe. Igice cy'icyubahiro cy'Imana, Imana muri ubwayo ni icyubahiro, kandi ni Imana yiyeretse Aburahamu. Niba rero turebye mu Baheburayo igice cya 11:6 havuga ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko wegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho igakorana n'abayishaka. Mu kuva noneho igice cya 3:14 ho hatubwira yuko ngo igihe Imana yabonekeraga Mose, Mose akavuga ati nzabwira Abisirayeli ngo urinde, ninde wabimbwiye se? Zavuga iki se? Imana iramubwira iti nduwo ndiwe. Iri rero niyo Mana iriho ubu, niyo ivuga ko Imana y'icyubahiro yagaragaye. Ijambo ry'ikigereki kugaragara ni amahano, inzira yacu yose, kandi bisobanura kubona, kwiyumvisha, kwibonera, gushishoza, gusobanukirwa. Kandi ibi ntabwo bireba amaso y'umubiri gusa. Iyo umaze kubona ku mubiri ibi bijyanye n'ibyo mu by'ukuri baza gusobanukirwa. Niba rero ubona ikintu runaka cyangwa utabona, icyangombwa n'ubusobanuro wakiriye muri ubwo bunararibonye. Mucyongereza rero dufite iyo mvugo mu gihe hari ikintu cyagusobanuriwe hanyuma ukumva amaherezo naho yego ndabona. Dufite iyo mvugo mu Kinyakoreya, hariho n'amagambo asa cyane n'ijambo risanzwe mu ndimi nyinshi.
kwise noneho uburyo nyabwo bufata mu nyigisho ya Stefano irahinduka ririkora gato ni muri Aorusi yerekana pasiyo umuntu wa gatatu umwe none bivuze iki umuntu wa gatatu rero mu bumwe bivuga ku byerekeye Imana turagerageza rero kumva Imana ukwiri dukurikije uko tubibona birumvikana ko ari umuntu wa gatatu ariko ni pasiporo ntabwo rero Imana yakoze ikintu cyihariye kugira ngo yiyereke icyo bivuze gusubira mu ijambo doha Imana iri nta kintu akora kuri we nta kintu rwose dushobora gukora ariko Imana irakiranuka kandi muri kamere yayo ifite icyubahiro ku Imana yahishuriwe Aburahamu yaratangaye cyane ameze nka yewe ndabona Imana ariyo ntumva Imana ariyo ifite icyubahiro kuruta ikintu cyose dushobora kumva muri Uriya Abakarudaya kandi Imana itandukanye cyane n'ibigirwamana dusobanukirwa Imana zose zari muri Koroni cyangwa muri ikiriya gihe ziratandukanye n'ibindi byose bya Babuloni bishobora hanyuma rero nk'uko tugiye kureba tukumva n'impamvu ari ingenzi ibi byose kandi yashakaga gukiza abantu benshi akajya kuvuga ubutumwa no gukorera kandi mu mwete we byanze bikunze Abayahudi bo muri ibyo icyo gihe ntibamukunda kuko bumvaga avuga nabi idini ryabo bamuzana mu rubanza byakozwe n'intumwa igice cya gatandatu umurongo wa 13:14 hagira hati nuko bahagurutsa abagabo b'ibinyoma baravuga bati uyu muntu gutuka hera n'amategeko kuko twumvise avuga ati Yesu w'i Nazareti azasenya aha hantu kandi azahindura imigenzo twahawe na Mose none se Abayahudi bahangayikishijwe n'iki avuga aha hantu hera avuga ku byerekeye urusengero avuga nabi amategeko imigenzo rero n'ibintu Abayahudi b'icyo gihe bakomezaga bavuga ko Stefano abavuga nabi kandi mu byakozwe n'intumwa 7 mu murongo wa mbere havuga ngo umutambyi mukuru aramubaza ati ibyo niko biri ikibazo rero ni ikihe tuvuga ku byerekeye Abayahudi bahangayikishijwe n'amategeko rusange kandi iki cyari ikibazo bafashe amategeko mu by'ukuri ntibashobora kubona intego yo gucungura inyuma y'amategeko ahinduka inyandiko ahinduka umuco utagaragaza ubuntu bw'Imana ariko kuri bo byari ikibazo cy'ishema bati ku bwacu bwite ku bikorwa byacu dukora ibi bintu kandi tubikorera hano ku rusengero urusengero ni inzu y'Imana Abayahudi rero bari bafite impungenge zikomeye ku bintu bifatika batekerezaga ko Imana iba muri iyo nzu y'umubiri kandi ukurikije amategeko bari bashishikajwe n'ibikorwa by'umubiri kandi ibi mu by'ukuri ugusenga ibigirwamana ntabwo yari itandukanye cyane n'imyizerere y'ibinyoma y'abapagani icyo gihe yari imwe rwose ibirimo byari bitandukanye rwose ariko imyizerere yari imwe kandi ninde bavuga ngo ninde ugiye gusenya ibi hanyuma Yesu Kristo niwe wari ugiye gusenya imigenzo yacu iki gihe rero ni ikirego kimwe Stefano mu gihe yari agiye kuburana kandi Stefano akora iki mu kwirwanaho igice cya mbere cyo kwirwanaho gitangirana na Aburahamu kubera iki Imana ya basogokuruza Imana ya Aburahamu yaduhamagaye muri Mesopotamia Stefano rero avuga aha hantu ho gusenga ibigirwamana Imana yahamagaye Aburahamu ikintu gikomeye reba rero Stefano akurikije uko abibona ibyo Abayahudi bakora byose ni ugusenga ibigirwamana bibanze ku bikenewe ku mategeko bibanze ku rusengero rw'umubiri kandi ibyo byose byari ibintu nk'imigenzo
Hanyuma rero niba turebye muri Yeremiya igice cya cumi umurongo wa cumi na kane n'uwa cumi na gatanu, reka dusomere hamwe kandi Imana iri kuvugisha ukuri. Reka rero dusome: umuntu wese ahindutse nk'inka, nta bwenge agira. Umucuzi w'izahabu wese yakojejwe isoni n'igishushanyo yicuriye, kuko igishushanyo cye cyayagijwe ari ibinyoma, kandi nta mwuka ubirimo, n'iby'ubusa n'umurimo w'ubushukanyi. Ku munsi wo guhanwa kwayo bisarimbuka. Amagambo yakoze Isaya igice cya 44 umurongo wa 9 kugeza kwa 11. Abarimo ibishushanyo bibajwe bose ntago ntacyo bamaze, ibintu byabo by'umurimbo ntacyo bimara, ndetse n'ibyo batangaho abagabo ntibireba kandi ntacyo bizi, nicyo gituma bakorwa n'isoni. None ninde waremye ikigirwamana agacura igishushanyo kibajwe kitagira umumaro? Dore bagenzi be bose bazakorwa n'isoni, abanyabukorikori babyo ni abantu gusa, bose nibateranire hamwe bahagarare bazagira ubwoba, isoni zizabakorere hamwe. Noneho hari imirimo myinshi ivuga ku byerekeye gusenga ibigirwamana, nahisemo ibi byombi by'umwihariko kuko bihuza neza n'insanganyamatsiko tuvuga uyu munsi. Imana y'icyubahiro ibonekera Aburahamu. Imana ntabwo ifite icyubahiro, kuko twamugize Imana ihebuje muri we ubwayo ni icyubahiro. Ni gute ibyo bitandukanye n'ibigirwamana? Aba banyabukorikori rikori bose, aba bakoze mu nyana ya zahabu bose, cyangwa ababaji, cyangwa abanyabukorikori bakora ibigirwamana, bakora aya mashusho kandi bishimira umurimo wabo, bati ni njye wakoze ibi, naremye iyi mana. Kandi iyi mana yaremwe nkurikije ishusho. Ndumva gusenga ibigirwamana rero mu by'ukuri bijyanye no guhimbaza umuntu, ariko Imana yabonekeye Aburahamu hanze y'umuntu rwose, ibaho muri we ubwe, afite icyubahiro muri we ubwe, ko Imana yahishuriye Aburahamu. Amadini yose rero n'imigenzo yose ya gipagani Aburahamu yari yarabonye kugeza magingo aya, ubu ntacyo bivuze, kuko yabonye Imana y'icyubahiro. Kandi kuva icyo gihe Aburahamu yahamagawe ari muri Uri y'Abakarudaya, Aburahamu yahamagawe i Babuloni. Noneho mu gihe cya Aburahamu ibi byose byitwaga mu buryo bwihariye bwo gusenga ukwezi, Imana y'icyo gihe. Ukwezi izina Imana yari Nana yari Imana nkuru y'isi. Noneho kandi mu by'ukuri yari imwe mu bimana bikuru, abantu bamwe bamufata nk'Imana nyamukuru muri Mesopotamiya yose. Rero mu gihe hari Imana nyinshi, turashobora gukeka ko Nana yafatwaga nk'imwe mu mikorere, niba atari Imana ikomeye y'abantu bo muri kiriya gihe. Kandi birashoboka ko cyane ko se wa Aburahamu tera igihe yasengaga ibigirwamana rwose yasengaga Nana, kuko iyi yari Imana nkuru ya Uri y'Abakarudaya. Ubu tuzi kuri Nana rero ni Imana y'ukwezi. Imana y'ukwezi hano hari n'ikimenyetso cye, urabona ni ukwezi. Kandi iki kimenyetso cye cyari ikimasa. Ukwezi kwa kwezi rero kurasa kandi n'amahembe y'ibimasa, ubwoko bwo gushyira hamwe byombi, kandi yari Imana y'ibisarurwa, kandi akaba Imana y'uburumbuke. Ukwezi rero urashobora kuvuga ibihe. Ukwezi kwa kwezi kwarahuriranye, kandi ni igihe cy'imihango y'umugore, kandi ntabwo cyasaruwe gusa, ahubwo ni uburumbuke bw'inka. Nana ni imwe abantu bose basenga kugira ngo batere imbere. Amwe mu mazina ye icyo gihe yari umwami w'ubwenge na se w'Imana, ahantu ho gusengera. Urusengero rero yari yarayobowe rwishwe n'inzu y'umucyo mwinshi. Kubera iki? Kubera ko no mu ijoro iyo abantu bagendaga bagize ukwezi kuguha umucyo, ahantu he ho gusengera ni muri Uri y'Abakarudaya. Ariko urabizi yari icyamamare,
Hanyuma rero reka tuvuge kuri iyo mana nyamukuru abantu basengaga icyo gihe, kandi muri iki kigo cyo kuramya Aburahamu yabonye imana y'ukuri y'icyubahiro, yabwiye Setera. Hanyuma hamwe baragenda berekeza mu gihugu cy'isezerano, berekeza mu gihugu cya Kanani, ariko hagati batinda ahantu, kandi ibyo byari hehe? Batinze Harani. Noneho ninde Harani uri na Harani? Harani imana yitwa icyaha. Ninde mu cyaha? Ni imana y'ukwezi. Icyaha rero nk'imana y'ukwezi, mu by'ukuri ubu ni ubwoko bumwe bw'imana bwasengwaga muri Uriya w'Abakarudaya. Noneho urusengero nyamukuru Harani rwitwa inzu y'ibyishimo. Niba rero urebye ingingo z'ubucukuzi zacukuwe muri Haramu, dushobora kubona bimwe bisa. Dufite ishusho ishaje, kandi dufite n'ukwezi n'ikimenyetso cyayo. Rero noneho icyaha nicyo kivuga Akadiya kuri uyu musore Nana, ni icyitwa Sumeriya. Kandi muri ibyo bice byombi iyi mana yumvaga ko ari umuntu umwe. Abantu babiri rero ho gusenga iyi mana y'ukwezi mu majyaruguru ya Mesopotamiya muri Harani yari icyaha, mu majyepfo muri Uri dufite Nana. Kuva ahantu hamwe ujya ahandi, noneho tuvuga yuko ubuhamya bwa Aburahamu yagize ubwo bwoba nuko yirukanwa mu gihugu cya Kanani, ariko aturi Harani. Harani yari umurwa mukuru w'amajyaruguru n'ahantu heza ho gutura, nk'uko Uri yari ahantu heza ho gutura mu majyepfo. Turashobora rero ubwoko bw'ibitekerezo, birashoboka ko Tera yarohewe, nanone birashoboka ko yongeye gukora ubwoko bumwe bw'akazi, birashoboka ko yatangiye kongera kwitabira uburyo bwa gipagani bwo gusenga. Turashobora gusobanukirwa gato cyane impamvu Tera ashobora kuba yarashishikajwe no kuguma muri Harani, cyangwa kongera kubaka ubuzima muri Harani, nk'uko byari bigoye umuryango wa Aburahamu na Tera kuva muri Uri bongeye gutura muri Harani. Byari kuba bigoye cyane kuko bongeye gutura hano kwimuka. Turashobora rero kumva neza ukuntu byari bigoye ko Aburahamu ava mu mwanya we wo gusenga ibigirwamana. Noneho muri iki gihe tuzi ko ibyo byari hafi y'ubwami bwa Eberi. Turabizi ko Aburahamu yaje bitewe n'uko yabaye sekuruza ku byerekeye kwizera nyakuru, ariko icyo dukeneye gusobanukirwa muri Eberi ntabwo yari ahantu gusa basenganaga Imana by'ukuri. Muri iki gihe abantu bose bari basengaga abantu bose, ariko ibyabereye muri Eberi baremewe binyuze muri Eberi, bashoboye gusobanukirwa no gusenga Imana z'ukuri. None ibyo bivuze iki kuri twe? Aho tujya hose, aho ariho hose nk'Imana ituyobora, niyo twaba tujyanwa ahantu, dushobora gukora mu mwuka, kandi turi abantu, turi ahantu heza. Hanyuma rero ntabwo ari ukubera ko turi aha hantu, ntabwo ari ukubera ko turi aha hantu, ahubwo ibi byose byabaye ari ukugira ngo ibintu by'ukuri byose bize kugaragara. Ko gusenga ibigirwamana ari ntacyo bimaze, tugomba gutsinda ibigirwamana kugira ngo twumve ukuri mu by'ukuri. Kandi ibyo ni byo Aburahamu yari yakoze, n'ubwo ubuzima bwe bwose bwari ubuzima bwo gusenga ibigirwamana kugeza ahuye n'Imana. N'ubwo yari akiriho yashoboye gutsinda noneho no gusenga ibigirwamana, amaherezo ava mu gihugu cye, asiga bene wabo, ndetse ava mu rugo rwa se. Kandi nibyo dushobora kunguka mu buzima bwa Aburahamu bwo kwizera. Kandi ibi bituyobora kwerekeza ku gice cya kabiri cy'umuhamagaro wa mbere wa Aburahamu. Niba turebye izindi nkunga za proseminari, noneho rero yavuye mu gihugu cy'Abakarudaya atura muri Harani. Kuva hose amaze gupfa, Imana yamusabye kwimukira mu gihugu atuyemo ubungubu.
Ndashaka rero kwibanda kuri iyi mvugo nyuma y'uko sapfuye mu buryo bumwe cyangwa ubundi twumvise ko bisobanura ishusho nyinshi, ariko nk'uko bisobanurwa mu itangiriro 11:28 hagira hati: Tera yari afite imyaka 70 igihe Aburamu yavukaga. Nibyo, ku murongo wa 32 Tera yari afite imyaka 205 igihe cye yapfiriyeho. Igihe rero Tera yapfaga, ibyo bituma Aburamu afite imyaka 135, ariko mu itangiriro igice cya 12:4 igihe Aburamu yari afite imyaka 75 yavuye i Harani, muri iki gihe Tera yari afite imyaka 145. Noneho rero Tera yari afite imyaka 205, ariko Sitefano avuga ko Aburahamu yimukiye Harani Tera amaze gupfa. Rero ibyakozwe n'intumwa igice cya 7:4 hamwe n'itangiriro igice cya 12:4, ibyo byose niko bivuga. Sitefano rero yakoze ibisabwa, cyangwa ku buryo Sitefano yari karavuga mu bigenzo itandukanye. Tuzi rero ko Bibiliya zitandukanye, Bibiliya ntishobora guhumekwa. Hariho ibintu byinshi abantu bavuga kugira ngo bagerageze no gutesha agaciro ukuri kwa Bibiliya, ariko bareba n'amaso yabo. Rero byari iby'amaso y'Abayahudi, tugomba rero kureba uburyo bw'umwuka. Noneho ijambo ryo gupfa yuko Tera apfuye, kandi ko Sitefano yakoresheje ukomoka ahangaha muri apo, bisobanura ngo aponesiko yacu, kugira ngo tuvuge ku rupfu rwo mu mwuka cyangwa mu buryo bw'ikigereranyo. Mu Bakorinto ba mbere igice cya 15:31 aravuga ngo: ndabyemeza bavandimwe kubirata kandi mwifuze ko ntaba muri Kristo Yesu umwami wacu fa buri munsi. Uku niko twatura intumwa Pawulo: iyo uri muri Kristo Yesu kandi ukinjira muri we buri munsi, dukeneye gupfa. Noneho rero ntushobora gupfa ku mubiri buri munsi. Hano rero intumwa Pawulo yakoresheje ijambo aponesiko, ni imvugo ikoreshwa mu kuvuga imvugo ngereranyo cyangwa urupfu rwo mu mwuka. Ariko aponesiko ntabwo ikoreshwa mu gusobanura urupfu rwo mu mwuka gusa, irashobora no gukoreshwa mu gusobanura urupfu rw'umubiri. Niba rero hari ushaka kujya impaka nawe, barashobora gukoresha Matayo igice cya 31 31:32. Ni mu gihe Yesu yirukanye abadayimoni, abadayimoni batangira kumwinginga bati: niba ushaka kutwirukana, twohereze muri ubu bushyo bw'ingurube. Arababwira ati: genda. Barasohoka bajya mu ngurube. Amashyo yose yihutira kumanuka ku nkombe ihanamye mu nyanja, apfira mu mazi. Ntabwo ntekereza rero ko byaba byarabaye bisobanure kure ya aponisiko. Rero ni ayo magambo ari byo ikibandwaho, no gutandukana cyangwa se kuba kure y'ikintu kubera urupfu. Niba rero hari ikintu cyapfuye, baba kure y'isi y'umubiri cyangwa bakuba kure yawe bagapfa, niba hari umuntu wapfuye, ariko kwibandwaho ntabwo ari urupfu rw'umubiri. Kwibandwaho ni ukuba umuntu yaratandukanye n'ikintu. Mu byakozwe n'intumwa igice cya 7:4 havuga ko Tera yapfuye, dushobora kuvugisha ukuri mu mitima ya Aburahamu atagomba gutekereza gusa ko Tera se yapfuye kugira ngo ashobore gutandukana na se. Ariko Aburahamu yizera Mesiya mu masezerano ya Mesiya, yagombaga no gupfa kugira ngo yirate muri Yesu Kristo. Iyo rero tuvuza aponesiko, tuba tuvuze gutandukana tw'umwuka mu bintu muri iyi si y'umubiri. Kandi rero muri ubwo buryo urashobora gutekereza ko hari ikintu cyapfuye kupfa mu mwuka buri munsi, nk'uko intumwa Pawulo yabyiyemereye. Mu gusoza rero, Matayo igice cya 10:37 Yesu agira ati: ukunda se cyangwa nyina
kundusha ntabwo ankwiriye, ukunda umuhungu cyangwa umukobwa kundusha ntabwo bikwiriye. Tuzika Aburahamu akunda Imana kuruta se umubyara, niyo mpamvu yavuye mu rugo rwa se, ariko kandi yakundaga Imana kuruta umuhungu we w'umubiri. Itangirira igice cya 22 umurongo wa 16. Noneho nanjye ubwanjye narahiriye ko Imana irahiriye, ni ko Uwiteka avuga, kuko wakoze iki kintu akaba utarinze umuhungu wawe, umuhungu wawe w'ikinege. Aburahamu yatangaga umuhungu we w'ikinege. Ubu rero ni ubuhamya bwerekana ko Aburahamu akunda Imana kuruta ibindi byose kuri iyi si. Ni ukwizera ko tugomba kuba Aburahamu yarakunze Imana, Imana itanga urukundo tutitaye ku mitekerereze. Mwemerera ko muri Harani, nubwo atazi iyo agana, nubwo yabaye ngombwa ko ava mu rugo rwa se, yizeraga ko Imana izasohoza amasezerano ye yo kuzabakomokaho no kwakira igihugu cy'isezerano, kabone nubwo yaba yaravuye mu gihugu bwe. Mu Baheburayo igice cya 11, twebwe Aburahamu twizeraga ko binyuze muri Isaka amasezerano y'Imana azasohora. Nubwo rero Isaka yaba yarapfuye atitaye ku bihe, Aburahamu yizeraga ko Imana ishobora byose, kandi byose niko byagenze. Noneho yakunze Imana kuruta se, kuruta umuhungu we. Tugomba kugira ibyo byago. Mu Bagalatiya igice cya 3:7, mumenye rero ko abizera ari abana ba Aburahamu. Igice cya 3:9, kugira ngo abizera bahabwe imigisha na Aburahamu umwizera. Kandi ku 20:29, niba kandi uri uwa Kristo, noneho ukomoka kuri Aburahamu, abaragwa nk'uko byasezeranijwe. Ni irihe sezerano? Ongera usubize amaso inyuma mu Itangiriro 22, umurongo wa 16. Noneho ni mu isezerano Imana yarahiriye ubwayo binyuze muri Aburahamu ko tuzasubira mu byanditswe byera. Tugomba rero kwitandukanya n'ibintu byose bizatubuza cyangwa se bizaduhuza na Satani y'umwuka. Yosuwa igice cya 24:2 aravuga ngo reka twongere turebe ibi, kandi nanone aderesi ya 3 nk'uko tubibona. Yosuwa avuga ati, erega abantu bavuga rero ku Uwiteka Imana ya Isirayeli kuva kera, so yabyayeho hakurya y'uruzi rwo tera, se wa Aburahamu na se wa Navari, kandi bakorera izindi mana kuri 3. Hanyuma fata se Aburahamu, nambuka uruzi ndamuyobora mu gihugu cyose cya Kanani, ndamubwiza abamukomokaho na Muhisaka. Yosuwa arimo arasuzuma abantu uko bamukoye muri Abakarudaya babinyujije kuri sekuruza Aburahamu, kandi bariyongereye mu gihugu cyasezeranijwe. Isaya igice cya 1, noneho tureba kuri Aburahamu na Sara ku byabaye byose, ko tugomba kureba amateka yose y'ubuzima bwabo n'urugendo rwabo rwose, n'igihe Imana yakoze ibahamagara ibakura i Harani, noneho ibahereza umugisha, kandi izamwemerera nk'uko Imana yahamagaye Aburahamu. Imana iraguhamagara rero nawe uyu munsi. Mu Byahishuwe 18:2, yatakambiye n'ijwi rikomeye ati, yaguye i Babuloni ikomeye, yahindutse ubuturo bw'abadayimoni na gereza ya buri mwuka wanduye na gereza ya buri muntu wanduye kandi wangwa. Uri ibi rero bivuga kuri ruswa ya Babuloni. Ariko 4:5, hanyuma 4:5, reka tuhasome, tuhasomere hamwe. Twongeye kwitegura, numvise irindi jwi rivuye mu ijuru mvuga ati, sohoka bantu banjye kugira ngo utazagira uruhare
mu byaha bye kandi ngo wakire ibyorezo bye. Erega ibyaha bye byarundanijwe mu ijuru, kandi Imana yibutse ibicumuro bye. Noneho ni uwuhe mugisha duhabwa niba tugiye gukomoka kuri Aburahamu? Tuzitwa abo mu rubyaro rwa Aburahamu. Aburahamu rero yakiriye amasezerano. Ayo masezerano ni umurage wacu, isezerano ry'igihugu, kandi ni ukubera ko ibyo byose byatangiye rero Imana ari uko n'urukundo, mu rukundo rwayo rukomeye, yahisemo Aburahamu, yamuhamagariye i Babuloni kugira ngo abamukomokaho babone igihugu cyasezeranijwe. Niba rero turebye ibi ngibi mu Bagalatiya mu gice cya gatatu, niba wemera Yesu Kristo ukomoka kuri Aburahamu rero ni byiza cyane, biza ku mutwe wa Yesu Kristo. Noneho ninde Aburahamu wayoboye? Rero niko bizagenda, nk'uko tuzasanga iyo turebye mu gice cya Yohana. Ibyiringiro byanjye kandi Data ni uzabikora. Ni byiza rero, reka dutangire dusenga. Data wa twese, turagushimiye cyane waduhisemo kwandikwa mu gitabo cyawe cy'ubuzima. Turagushimiye cyane kuba twereje Yesu Kristo binyuze muri twe, dufite kandi nko mu kwizera, ku buryo turwana nk'abakomoka kuri Aburahamu. Kuri uyu se turabahaye mwese icyubahiro. Hanyuma rero nk'uko waduhamagaye, ugahamagara nabo kugira ngo bave ku isi hirya hatandukanye, uramubwira ngo nave, uhamagara na Aburahamu nk'uko uri nyir'icyubahiro, uramubwira ngo nave mu rugo rwa se, yavuye kuri Harani. Data Mana, mu gihe dukomeje urugendo rwacu ntituzongera kugeragezwa, naho rero reka ubane natwe, kandi umwuka wawe ari wo ukomeza kutubamo, winjirane natwe Data nk'abakomoka kuri Aburahamu, tuzabashe kwigisha no kuyobora ibisekuruza byo mu kwizera, kugira ngo tuzagirirwe ubuntu bwo gukomeza gutangaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Turaza rwose kukumenya, kukumva no kwatura nka Data wa twese. Turabishimira cyane. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, dushaka iwe mu isi nk'uko iba mu ijuru. Duha uyu munsi ibyo kurya byacu by'uyu munsi, duduhane mu bitwosha, akudukize mu bwami n'ubushobozi. Amen.